ubwo urumva inama wangira ari iyo ngwe rero yo gufata abana nkongera nkasubira mu rugo nabyo nyine nose ubundi umugabo ngewe iki kintu nicyo nibaza nimba Vika atari hano akaba atazi ahantu aba atazi n'ahantu ari aracyakora iki hano aracyahizirinzemo kubera iki uzi ukuntu mbibona bo ubwabo babiziranyeho kandi bishoboke kuba banavugana nihamara kuza aba bavandimwe nkabona ntibikunze umwanzuro ubwo nzafata uwanjye mwanzuro nimbona baje bakatwigisha ntagire na kimwe yumvamo ntagire na kimwe atoramo njyewe ubwanjye nzahita nifatira umwanzuro niba ari ukumwihorera mwihorere nicare hasi mu rugo ndera abana banjye bahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasura nifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi twasuye mama Vanessa mu rugo ndajya mpingata mu rugo kwa Viki na papa Vanessa yego nibwo muzajya muhibuka naga ari mu rugo rwabo iwabo ni handi bimukiye mu rugo rushyaho bimukiye niho twamusuye kugira ngo tuganire twumve uko ameze twumve ko bimeze niba yarashimye urugo niba barimukiye aha burundu niba se bazasubira mu rugo iwabo ubwo rero niyo mpamvu turigiye kuganira kugira ngo twumve n'ibintu muri rusange aho bigeze we n'umutware mama Vanessa tuguhaye ikaze njyewe nyine ubu nicaye mu rugo washimye urugo ni ukurushima se ubu ngubu ni ukurushima kubera ko warugumyemo buriya iyo utashimye urugo uruvamo kuba mpari ni ukubura ukongera ni ukugira ngo none se n'ubundi n'uwo turi kumwe ntabwo tuvugana yararakaye ngo ndamusenyeye umugore we yaragiye ni wowe umusenyeye ngo ninjye umusenyeye kuko nahabasanze yari yararwubatse se urugo ku buryo umusenyera abantu bamaranye igihe kingana kuriya urakakanyura bibaye urugo wasenye none ko ari ukwambwira ariko Viki ngo yarabuze yaragiye ngo yaramubuze yaragiye sinzi gahunda zabo sinzi uko zimeze gusa baba banyumvisha ukuntu bataza ahantu ari ariko njye nta gaciro mbiha kuko sinabihamye unanjye twaraganiriye ubushize na papa Vanessa mba afite agahinda ambwira ati byancanze by'abagore ati Viki yarwanye na madamu ati namubuze ntamubuze ahantu kari n'umugore abamereye nabi biki ubwo ndavuga ni se Viki yagenda akaba adafite nimero za papa Vanessa ntibavugane icyumweru cya mbere kigashira bibaho ntabwo bishoboka ntabwo byashoboka mukaba mukiri hano ntabwo bishoboka mwarasubiyeyo ibyo ntabwo byashoboka buriya baravugana nibyo by'ibyo nyine ubushize twararwanye inkundurira abantu barahurura baza kutaha ubukwe baradushungera ubwo nibwo byarangiye rero Viki yigendeye mu kugenda asigara aho ngaho n'abana n'umugabo urumva n'umugabo muganira iki se we n'umugabo umwanzuro w'ikibazo muzagoma muri iyi nzu muzasubira iwanyu bimeze gute nta kintu ajya ambwira araceceka nanjye nkaceceka urwo rugo rubaho nta kintu ambwira kuko ngiye niyo mubwiye ngo dufate inzira dutahe dusubire mu rugo nta kintu asubiza ubu ikintu nahisemo ke ntabwo ureba uko nsigaye nambaye ubushize yanigiye muri irya myenda mba nambaye birambabaza ubu rero nsigaye mpora ameze gutya ndi tayari kuko isaha n'isaha ashobora kuza noneho mukarwana uzahura mama rwose reka nkubwira urakuze isaha n'isaha ntago ushaje yego ariko imyaka ufite ntago ari kuri gurwana n'abagore ni ukuri sinkubeshye rero nanjye ubu ngubu umva nsigaye mpora niteguye ko ngomba kubona ibibazo hari ibintu biba bitajyanye ntabwo abana ufite bangana kuriya ntabwo ukwiye kujya uhorana n'intambara mu bagore muratukanye murarwanya muraniganye babafashe mu majosi mupfumuga njye papa Vanessa arambwira ati rero we fata umwanzuro arambwira ngo cyangwa bareke mwese ese urabareka bose uratana abana wabyaye nabo bareke kubera umuntu umwe cyangwa ashaka uwa gatatu noneho ameze nk'umuntu nawe wacanganyukiwe nta gitekerezo aba afite kimwe gihamye ntacyo cyangwa bose ngo bareke ubundi se washaka uwa gatatu ko nawe yazambyarira kibaza se uyu muntu ubwe afite azi icyo ashaka nk'iyi nzu muri gukodesha iyi nzu ari gukodesha
iri kumuhenda, mufite aho mwakabaye muri iwanyu ariko muri gutanga amafaranga. Ubu sinzi sinazifunze, inzu narazifunze, ndamubwira ngo dutahe ntabyumve, none se mugira ngo nzagire. Nose ko Vicky yagiye wawe wakisubiriye mu rugo n'abana, ariko turajyana ukamureka. None se ko nta mugore noneho bari nkamusigamo se n'ubundi ukamusigamo ukagenda, ese n'ubundi ko umugore wari ntabwo wamujanye ko namusiga, adahari. ntabwo byakunda, sinamusigamo. Kereka ni naza tukajyana mu rugo. Iyo gahunda se ko numvise nta niya genda narayimugiye namugani. Rero usanga we jya mu rugo arambwira ngo Vicky nawe ngo aramwubaha, ngo we ntukimwubaha. Ni rero nugendera kubaha n'abatakubaha, n'undi wa gatatu uzashaka azakubaha iminsi mike bitewe n'ibibazo bindi tugira mu buzima, nawe ntakubaha. Urumva? Ubwo urumva inama wangira ari iyo ngwe rero yo gufata abana nkongera nkasubira mu rugo. Nabyo nyine nose ubundi umugabo njye iki kintu nicyo nibaza, nimba Vicky atari hano akaba atazi ahantu aba, atazi n'ahantu ari, aracyakora iki hano, aracyahizirinzemo kubera iki? Uzi ukuntu mbibona, bo ubwabo babiziranyeho kandi bishoboke kuba banavugana, nta kuntu baba batavugana. Bo ubwabo babiziranyeho, baragira ngo ndambirwe nk'uko aza mu nzu ntavuge akabyimba, namuha n'ibiryo akabyanga, aragira ngo ndakare noneho nsubire mu rugo hanyuma Vicky agaruka. Ngiye mbona ari byo ashaka. Aragira ngo urambirwe uzasubire. Nzasubire mu rugo kugira ngo Vicky agaruke bongere babane. Ngiye mbona ari byo bashaka. Ngiye naramubwiye ni ari hari amakosa abagabo bakora, ariko narimubwiye ngiye buriyo iyo ndi kuvuga ikintu nzi neza ko ntagusuzuguye ntanagututse ndakikubwira. Hari amakosa abagabo bakora, buriya gushaka undi mugore ngiye namubwiye ko nta kibazo, sine wa mbere sine wa kabiri, nubwo ashaka batanu nta kibazo. Ahubwo ikibazo ni ese ushatse uwuhe mugore, kugenda ugashaka umupangayi wanyu. Namuha urugero rworoshye, nabimwe bumva ngo umugabo ngo yasambanye n'umukozi wo mu rugo, nabyo bibaho. Ibyo rero biba kimwe, niba ushatse umugore muciye inyuma ku mugore nyine ku muntu ugaragara, umugore mugenzi ufashe umupangayi ubazi, ukuzuza umudamu wawe, ukuzi neza, ugiye kumugira umugore. Ntabwo uzi ko namwisanzuyeho nkamubwira nti basi uzagenda ushaka undi wo hirya wo ku gasozi ntanazi, uzaza umbwira ati ngiye gushaka umugore ariko atari mu bapangaye cyangwa mu bantu duturanye gutya. Ngo akunda Vicky. None se ubwo urumva nabigenza? Ntiyashaka umuntu adakunda. Urumva nabigenza ne nazabikora gute? Urumva hari ibintu abantu bakora nyine bagakeka ko bari mu kuri kandi sibyo. Namubwiye na bira yabwiye Vicky bira byo kuvuga ngo yabushatse ufite abana ngo batatu. Ubwo urumva abayavuze amagambo menshi, abayavuze byinshi. Kandi biranyine ni nako nawe uri Vicky wabikora ubumenyi ibanga ry'urugo, nawe yabikubwiye kugira ngo kubabaze nyine amenye ko akuzi wese nta hantu hose nibyo nyine baba bashaka, nibyo baba bashaka. Umugabo wa rero ntago akimize nka mbere, arasigaye ahuzagurika ibintu by'abagore. Uramubwira umugore uriya mugore usanga abana ati reka tubose reka mbareke, ati ariko reka ndeke bareka, ati reka nsanga umugore wanjye mukuru yaranyubahaga, ariko nasiga nsuzugura, ariko na Vicky yarankundaga nawe yaranyubahaga, ngo cyangwa reka nshaka nyine mu mutwe afite ibintu byinshi. Nyine arahuzagurika. Ubundi iyo wagiye mu bagore benshi umera nk'umusazi. Ubundi naramubwiye ndambwira ni iyo mwubatse urugo nkamwe rwose mwari murwubatse imyaka myinshi wenda bibaye mukuze, iyo wubatse urugo umugabo agatekereza gusunutsa ubuzuru mu bandi bagore, uwo munsi kuva uwo munsi Satani aba yinjiye mu rugo rwanyu nta mahoro. Buriya nubwo hari abavuga ngo bakiba ngo hari abacyababana neza, biba ari ukurenzaho. Ni ukurenzaho, ni kwa kuntu uvuga ngo reka ni ukurenzaho kugira ngo bucye kabiri. Ariko nta mugore wishimira ko afite mukeba, nta n'umuntu nta n'uwabyishimira, uretse kuvuga ngo nta kundi byagenda akabyakira, ariko nta binezeza. Noneho wongeyeho umuntu wafashaga
umuntu wafataga nk'umukene, umuntu wagiriraga impuhwe, uzi ko ari inzira karengane, ugasanga nyuma niwe uguciye inyuma. Noneho agashaka none bikangwa ko umuntu abana mu nzu. Ibyo byo ntibyari gukunda, cyakora byo njye nari mbizi. Ntabwo byakwemera. Muticanye umwe atamennye nkunda amavuta ashyushye cyangwa amazi yabize. ngo papa Vanessa afata icyumba, ngo nawe afata ikindi, n'abana nafika afata iki, mujye mura muri salo. Ntabwo byakunda, ntabwo byakwemera. Ibyo bintu biba niba ari mu Bahinde, sinzi ahantu biba, ariko biba nabyo biba bigoranye. Ubu namubwiye ni rero ikintu ngiye nakubwira, wowe nk'umugabo wenda turakugira inama, ariko nawe uzi icyo ukeneye. Undi yize icyo ushaka, ntabwo ibintu biba bigoranye. Ariko iyo utazi icyo ushaka, ntacyo uzi, birakugora bikakuvuna nyine. Wowe ubwe ntago azi nimba akishaka kubana nawe, niko njye nabyumvise. Ntago azi nimba agishaka ko mubana, ntago azi niba yahitamo Vicky, ntago azi niba yagaruka mu rugo, ntazi niba yaguma muri uru rugo, nta na kimwe azi. Ikipe arimo niwe uyizi, njye ntayo nzi. Ariko nawe iyo ndebye mbona ntayazi, mbona yarabuze icyerekezo, yabuze icyo afata, yabuze icyo areka, byaramucanze. Kubera ko nawe yakuvuga ati ndasaba abantu no kuri bangira inama, bambwira icyo nakora, mbigenze, mbareke bose nshaka undi se, mbareke se no gushaka undi mbireke mba umusiribateri. Namwe ntago wo umusiribateri, warashatseho n'ubundi ubwo birangira ugiye mu bandi bagore. Ntabwo byakunda. Ibyo nibyo bikunda. Umuntu washatse ntiyakubwira ngo reka ngo abagore bose ndabaretse ngo ngiye kwibera, yababeshye. Ahubwo uba ugiye kujya mu ndaya, noneho zimwe z'umunsi zo hanze, z'umunsi za ku munsi. Aho rero niho uba wangiritse kurusha uko waba ufite umugore. biba byarangiye. Gusa mushaka ukuntu muzajya muganira, kuko ntabwo mutaganira ibibazo byazakemuka. Ubwo bigiye kunsaba rero kujya mwicara iruhande, nkicara nkavuga nk'iradiyo, yaneze ugutwi nta kunsubiza. Se mubaje nta kintu avuga, nta na kimwe. nta nakubwira ati se nshaka ko bigenda gutya, ahubwo ahita ahaguruka akigendera, nanjye nkamwihorera, akumva amaherezo mu kubana mu nzu nk'ibiragi. Sinzi uko bizagenda. Kari umuntu mukuru kuki ari gukora ibyo bintu, sinzi uko bizagenda. Ubundi mwakicaye nk'uku mukaganira, akavuga ati umugore wanjye ndashaka ko bigenda gutyo, nawe ukavuga ati rero nanjye ndifuza ko nyine mugafata umwanzuro mukabana nyine gutyo, ariko mufite umwanzuro mwafashe. Ntabwo ari kubyemera, ntabwo ari kubyemera. Iyo ageze mu nzu ndicara nkamuvugisha, nkabona ntashaka kuvuga, nkamwinginga, nkabona ntabishaka. Sinzi rero w'icyo atekereza icyo ari cyo. Niba nzafata inzira ku mugani nkasubira mu rugo, nkareba ko ankurikira, ariko niba nzakora iki simbizi. hari ikintu ntekereje, wenda murakuze ku buryo mutari abantu bajya gutumiza imiryango, yego, ariko buriya hari igihe biba ngombwa ko ibintu bitaguma hagati yanyu mwenyine. Hari igihe biba ngombwa ko mwitabaza n'undi muntu wo mu muryango, kubera ko buriya ikibazo cyo mu rugo hajemo undi mugore biba byatangiye gupfa. Kandi ntago wasenya, ntago ukwiye gusenya aka kanya bitewe n'impamvu runaka. Ndi kwibaza niba nta muntu wundi w'iwabo cyangwa w'iwanyu, undi muntu nyine wo muri famiye iyo ariyo yose, yawe cyangwa yiwe, mwazaganiriza kino kibazo, wenda mukuru ushobora kuba yabagira nk'inama, cyangwa se we washobora kumva. Uko wowe utamuganiriza ngo akumve, ntabwo yanyumva, umuvugisha agaceceka, byibura niba hari undi muntu mukuru yabasha kumva bagatega amatwi, atari wowe uvuze. Ubwo akaba ari we umubwira uti papa Vanessa bimeze gutya, ibintu gukora bimeze gutya, we na madamu mubigenze gutya. Hari igihe nabyo bikora. Hari umusaza wo mu muryango wabo. Uwo musaza rero ubwo ndumva bizaba ngombwa yuko muzana mu rugo, undi nawe ahari akagira icyo abivugaho, tukareba uko byagenda. Yaba mukuru we, yaba murumuna we, umuntu wo mu muryango ubona mukuru nyine yabasha, byibura wamugira inama akabyumva, yaba mukuru wawe, yaba murumuna wawe. Buriya ikintu kibaye gutya, umuntu akabona ko hajemo n'umuryango, hari igihe ahita akanguka akavuga ati ibintu ndabona biri seriye, reka mbigenze gutya.
nzatumira mukuru we aba ari uza mu rugo umire na musaza wanjye ubundi bazahurira aho ngaho bazabivugeho twumva. naho ubundi bidagenze gutyo Ntabwo mwabana byakunda. nabi mutavugana kandi urwo ntabwo rwari urugo narwo aho kugira ngo bane n'umugabo mutavugana ku mujinya byaruta ukaba uri wenyine n'abana bawe. None kandi ubiretse gutyo ntabwo ntacyo icyo waba warashakaga nabwo ntiwaba ukibonye. ntacyo Umuntu naba ashaka ko ngeze. umugabo ataha mu rugo none n'ubundi ntiyatashye ntimuvugana ntimuseka Reka. wishimye muri mwe. nta n'umwe. Urumva rero bya bindi waraniraga none ntabyo uba ubonye. Rero njye nuko nabyumvaga wazashakisha umuntu umwe mu muryango wenda aramutse abonye ko na famiye zabijemo ashobora kuvuga ati noneho reka noroshye ibintu reka mbigenze gutya. Nubwo yafata umwanzuro akavuga ati ntandukane na mama Vanessa nta kibazo ariko utari hagati y'amenyo nk'ururimi. Burya n'umwanzuro mubi hari igihe uwishimira iyo umuntu awufashe kubera impamvu aho kugira ngo mubane mucengacengana mubeshyabeshyanya byajya ku mugaragaro mugahuza cyangwa ntimuhuze ukamenya aho uhagaze ukamenya ngo nanjye n'umugabo wanjye tubanye gutya cyangwa tubanye gutya ariko apana kwirirwa birukanka nyuma y'umugabo abana urabashore bajyanye aha erega bino byose ni abana nibo baza kubirenganiramo nibo babigwamo. Ubwo rero ndumva umwanzuro nyine nafata ari wo kuzatumira mukuru we na musaza wanjye bakaza tukababwira ibiri mu rugo tukumva umwanzuro baduha hareba niba yabyumva cyangwa atabyumva. icyo kintu kizima nanjye ndi kumva gishoboka gishobora gutuma nyine byibura we ubwe kuko atabasha kwifatira umwanzuro umuntu yawumufatira cyangwa nawe ubwawe cyangwa nawe byanze buriya iyo ushakira umuntu ibyiza ntabimenye ureba inzira yawe ukamwihorera. Nkawe urashaka ko urugo rwanyu uri kurusigasira areke guta urugo areke kujya mu hanze ejo hatazajya n'undi mugore uvuga ngo wanteye inda wenda atanayimuteye uko uri kubikorera urugo rwawe ariko we ari kubona ko ari ukumwanga ari ukumusenyera ari ukumusuzuguza ari agasuzuguro. Rero iyo uri kugirira umuntu neza urumva we ntabibona akabibona nk'urwango ufata umwanzuro wawe ukibeshaho ubwawe we hari igihe kigera akabona ko yibeshya akakugarukira. ni ukuvuga ngo nihamara kuza aba bavandimwe nkabona ntibikunze umwanzuro ubwo nzafata uwanjye mwanzuro. Nimbona baje bakatwigisha ntagire na kimwe yumvamo ntagire na kimwe atoramo njyewe ubwanjye nzahita nifatira umwanzuro. Niba ari ukumwihorera mwihorere nicare hasi mu rugo ndera abana banjye uko azumva mu bwonko bwe iyo azagenda azagomeza agende gutyo igihe azumvira bishaka azagaruka mu rugo kandi natanahagaruka azabyihorere. Nibyo njye nzarera abana banjye pe kuko hari igihe naho ibyo kumbwira ngo wampa abana banjye ngo uzabampe mbashyire mu cyeba barere ntabwo nabikora. ubwo bwaba ari ubujiji. Abana banjye baramvunnye mbabyara ntabwo ngiye kubatera agahinda ngo barerwe na mukase njye nzirerera abana pe. Icyo gihe ukora ikintu kizima kimunyuze nawe ya mahoro yakayabona. Iyo umuhaye amahoro ye rero icyo yifuza bakakimuha nawe nyuma harahagera akabona ko nawe yibeshye akigarura akicuza babyita kwicuza. Buriya wereka umuntu inzira ukamwereka ko uri umuntu muzima ukamwereka icyayi cyabafashe iyo byanze uramwihorera akagenda ubwo aragenda nyuma we arigarura kandi abona ko ari we wahombye. Njye rero nzicara rwose ubwo nzahita mfata umwanzuro wa nyawo. Banza wicare ukomeze umubembereze urebe ko yemera nakomeza kubyanga ushaka abantu bo muri famiye mwicare sinangombwa ko tuba duhari mwana akicara mukabiganira muri 3-4 kumva umwanzuro uvamo icyo yababwira uko biri kose abonye bavandimwe bahari ntiyaceceka yavuga azavuga gucecekana kubera ko wowe ubu uri umwe anagufitiye imijinya afite n'umujinya ariko hari abandi bavandimwe hari abantu bandi ntabwo yaceceka yagusubiza akavuga icyo atekereza n'icyo yifuza.
maze ugatanga amahoro agahinda ugasubira mu rugo iwawe ukazumva uwo umugore wese yahitamo kuzashaka ukituriza. umwanzuro nzawufata abo bavandimwe bahageze kuko ntabwo uzajya uhora wirukanka inyuma y'umuntu ntabwo nabishobora. abana barayaha babajyanye aha babajyanye n'abantu baba baduseka gufunga inzu ugatinza ukagenda ngo uri kwiruka inyuma y'umugabo. umugabo aragenda yabaho udahari wabaho adahari. na mama wakubyaye aragenda na data wakubyaye so na nyoko baragenda ukababura ukabaho. rero ntabyo kwiziringa ntabwo mvuze ngo mureke ariko ndamwegerageza nibyanga nibwo uzafata umwanzuro nzawufata abo bavandimwe nibamara kuva mu rugo nibagera mu rugo bakamubwira nkabona ntashaka kubyumva umwanzuro nibwo nzahita nkufata. reka dusoreze hano nanakureke natwe dutahe twagira ngo twumve uko umeze amakuru nyine ariko ndumva nta gihinduka ariko bizashyira bigende neza. ni ukwihangana nyine mu rugo iyo hajemo nyine nuko bigenda. reka dusoreze hano mu kiganiro cy'ubutaha.